turabasuhuje mwese abakurikiye Trek TV. Nta gihe kinini gishize tubagejejeho video yakomeje gukundwa na benshi, ikaba yaravugaga ku nyamaswa zifite ibintu zirusha izindi. Twavuze ko zaciye uduhigo, nubwo mu by'ukuri ntacyo zakoze ngo zibigereho. Muri uwo mujyo twabasezeranije ko Trek TV izabagezaho n'igice cya kabiri cy'inyamaswa zifite ibintu zihariye kurusha izindi zose ku isi. Trek TV guhaye ikaze mu kiganiro Tangara, aho tugiye kurebera hamwe udusimba n'ibisimba biri ku rundi rwego. Izi nyamaswa zigera kuri enye tugiye kuvugaho, zose ziri mu cyiciro cy'inyamaswa zitagira urutirigongo. Twagiye. Ni ikihe kinyugunyugu kinini kurusha ibindi kandi se kingana iki? Ubusanzwe ibinyugunyugu birimo amoko abiri. Hari ibinyugunyugu byo ku manywa, ibi bikaba birangwa n'amabara akeye kandi menshi. Uzabibwirwa n'uko iyo bihagaze cyangwa biri kuruhuka, amababa yabyo aba ahagaze. Bikora ku manywa, nijoro bikaruhuka. Hari kandi n'ibinyugunyugu usanga ku manywa byiryamiye bigakora nijoro. Bikunze kugira amabara yijimye cyangwa se y'umweru gusa, kandi bikihisha ahantu hijimye. Iyo biri kuruhuka, amababa yabyo biba byayarambuye nk'uko uri kubibona aho ngaho. Ubu bwoko nibwo uzasangamo ikinyugunyugu kinini cy'umukara mu Kinyarwanda bita ituza. Mu Cyongereza ibyo binyugunyugu bya mbere byitwa butterfly, naho ibidusorejeho bikitwa moth. Mu Kinyarwanda byose bikaba ibinyugunyugu. Ikinini muri byo rero ni ikitwa atlas moth. Abashakashatsi bakise Atacus atlas. Kiba mu mashyamba yo mu majyepfo y'Uburasirazuba bwa Aziya. Iyo kirambuye amababa yacyo, kigira santimetero zishobora kugera kuri 30. Urambuye ikayi ya musana, cyaza kikayitwikira. Ushobora kwibeshya ko ubonye igisiga. None se, ni iyihe nyamaswa ifite ijisho rinini kurusha izindi zose? Iyi yitwa giant squid. Zibera hasi mu nyanja. Uburemere zipima hafi toni imwe ku burebure bwa metero zishobora kugera kuri 15. Ariko ijisho ryayo ni ryo rirenze, kuko rifite umurambararo wa santimetero 25. Iryo jisho rya giant squid riruta imitwe ya benshi muri twe. Ringana na baro bakina mu mupira w'amaguru. Ijisho tu. Ibyo rero bisiga giant squid ariyo nyamaswa ya mbere ifite ijisho rinini kurusha izindi, haba mu kirere, ku butaka ndetse no mu mazi. Twakomeje. Waba se uzi igitagangurirwa kinini kurusha ibindi? Mu Cyongereza bacyita Goliath Bird Eater. Tugenekereje mu Kinyarwanda, Goliath urya inyoni. Nibyo. Ku isahani yacyo ntihaboraho imbeba, ibikeri, imiserebanya, tutibagiwe inyoni. Goliath, umwami w'ibitagangurirwa, arya ikintu cyose arusha ubunini. Dore ko iyo kirambuye amaguru yacyo impande n'impande, kigera muri santimetero 30. Naho washaka kugishyira ku munzani, bikagusaba kwitabaza isiniya, kugira ngo ubashe kwemera ko gifite uburemere bw'amagarama 170 gusa. Ngibyo rero ibituma Goliath Bird Eating Spider irega ku kuba igitagangurirwa igahinduka igitangarirwa. Mukeneye se no kumenya inyamaswa ifite amaguru menshi kurusha izindi? Reka ariko mbabwire ko kugira amaguru menshi atariko kumenya kwiruka. Tukaba twungutse umugani. Benshi muri twe iki gisimba turakizi. Hari aho bakita inyongoro. Mu nce za Rubavu na za Gicumbi uzabihasanga cyane. Twe twabyitaga ibinyamaguru ijana. Abanyaburayi bakita millipede. Millipat.
amaguru igihumbi, amaguru ijana, amaguru igihumbi. Ninde ufite ukuri? Reka tubibare. Inyongoro igizwe n'uduce twinshi duteranyije, dushobora kuba 20, twaba twinshi tukaba ijana. Buri gace kariho amaguru ane, abiri abiri kuri buri ruhande, bivuze ko inyongoro nto yagira amaguru 80, amaguru ane ku duce 20, naho inini ntiyarenza 400, kane gukuba ijana. Bivugwa ariko ko yaciye agahigo yagejeje ku maguru 750. Bamwe bati ikinyamaguru ijana, abandi bati mili pati. Ninde uri mukuri rwagati? Jya muri comment utubwire. Niba hari n'ikindi kintu cyose wifuza kutubwira, nyura muri comment. Ngizo rero inyamaswa enye zidasanzwe ku mubumbi. Ikinyugunyugu kinini, ijisho rinini, igitagangurirwa kinini, amaguru menshi. Televiziyo ya mbere ivuga ku nyamaswa mu Kinyarwanda. Numbonere Biru TV, uzandikire Guinness do Record.